Ikosa abakire bakora rya mbere nabonye, urumva, mugira ikosa ryo kujya muri resitora ukaka ibiryo, wamara kwaka ibiryo bakaguha ibiryo, ukabirya ukabisigaza, wamara kubisigaza ugafata serviette ukihanagura ku minwa, ukihanagura mu ntoki, warangiza ya serviette ukayijugunya muri bya biryo wasigaje. Mu by'ukuri biriya biryo hari igihe haba hari umukozi ukora aho ngaho uriya wakugaburiye, baramubwiye ngo tuzajya tuguhemba umushahara gusa, ariko saa sita wirebeho, yego, cyangwa tuyakate mu yawe. Ntumenye ko bya biryo bishobora kumuramira, cyangwa akaba yavuga ati ibiryo bimupfunyikira neza, mu rugo birakaze, nsize abana n'umugore, cyangwa nsize mu rugo mama na papa, cyangwa se nsizeyo mama bimeze nabi, akadupfunyika neza, akadupfunyika, akagenda akatubashyira, bakaturya tukabaramira. Rero niba nawe uri muri aho ngaho bihanaguza serviette bakahita bayijugunya mu biryo bamaze kurya basigajemo ku isahani, ibyo bintu bihagarike, ntabwo byaba ari byiza, sibyo? Ntabwo byaba ari byiza.